icyambere umudamu wa winzahuke nta kintu kimwe gihari kimuhambira gushaka arabyemerewe rero nimba igikomere kimaze gushira akaba amaze kwiyakira kuyikuramo agategereza n'undi bibaye biriho akaba yanabitekereje impemuro TV iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi turabasuhuje shuti bakunzi ba impemuro TV kandi nanone turabasuhuje shuti bakunzi ba kunda ubwenge TV tubashimiye mbere na mbere ko mubana natwe mukadukurikira aho tugeze no kubera mwebwe buriya ntabwo twakora uyu murimo ngo tunirebe muratureba mukakora n'ibindi byose bikenewe kohererezanya ibiganiro byacu ugakora like subscribe byose tubibashimiye turabakiriye rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi wa none aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda mu rwa Gasabo mu mpande enye mu ntara enye n'umujyi wa Kigali by'umwihariko turabakiriye mu kiganiro cyacu cy'itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri kwezi kwagiye abari hakurya y'imbibi za hafi n'iza kure namwe mwiyumve mwikaze muri iki kiganiro twebwe rero dukorera Imana n'icyo twiyemeje umusangiza w'amagambo cyangwa se uyoboye iki kiganiro nitwa Nduramaherezo Emmanuel reka dutangire dusuhuza umutimirwe wacu Yesu ashimwe Yesu ahimbazwe niwumve mwikaze murakoze cyane ku muratangira mwibwira abakunzi b'ibinyamakuru byose noneho muhite ko mudusengera muturagize Imana tutangire tuganire yego murakoze cyane nitwa Mukasaneye Esther hanyuma ndi umugore mfite umugabo n'abana barindwi yego ndi umukristo aho nuretse kwarenga barindwi se umutoya ndana gute afite 6 afite imyaka 6 yego umukuru angana gute wa mbere yarapfuye umukurikiye afite 20 yo pori uwo twakita karikiro na fura afite 20 yego okay kubera Imana ariko buriya himbazwe hanyuma ndi umukristo wa Karugira paruwasi ni Gatenga nyine mu itorero rya DPR yego ndumva naba ntacyo naba nsigaje ndumva nasenga Imana yego nta kibazo data turagushimiye tugembarije kugira neza kwawe izina ryawe nirihimbazwe amen tugushimiye ko waduteguriye uyu munsi kugira ngo tuwidagaduriremo turi kumwe nawe tunejejwe cyane nuko iteraniro ringana gutya riri kumva rigiye kumva ibyo tunyuzamo tunejejwe yuko tutari twenyine uri muri iri teraniro amen kandi ikitunejeje cyane nuko hari amakuru y'ijuru uri buduhe tudahawe n'abana b'abantu tudahawe n'icyari cyo cyose ahubwo ahubwo duhawe n'isumba byose turagushimiye rero tuguhaye ikaze na karibu tukuzamuriye ibendera ntirikongere kumanura ugukundi uherere n'ukageze iteka ryose Kristo amen amen rero twavuganye kuri telefone rwose biratunezeza cyane ntabwo twabura kubivuga nibwo bwa mbere tubonanye ahanga kuri ibinyamakuru byombi twamenyanye kuri telefone vuga ko wadukurikiye kuri Kunda Ubwenge TV twarabikunze twarabikunze duhita tunezezwa n'uko umurimo w'Imana dukora ugera ku bantu yiremeye noneho guhita ko udukurikira nawe ugabura ibyayo urumva n'akarusho twavuganye rero umbwira ko Imana yaguhamagaye ariko iguhamagarana cyangwa si gushyiramo n'impano nyinshi ahangaha rero urakora uko umwuka kuyobora uri umuririmbyi uri umuvugabutumwa uri umuhanuzi ahangaha ni karibu uko Uwiteka gushoboza aba ariko uramukorera kuri ibi binyamakuru murakaza cyane murakaza nange nshimye Imana ku mpemburo kubera igihe cyahise ntago nari nyikurikira ariko impemburo ndayikunda nkunda uriya noneho iyo haje mukarakananga ni ikindi gihe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi rero ibyigisho
byose byanyuraga ku mpemburo narabikundaga nongeye kwishimira konye kuboneka kuri mpemburo ntabwo nabiteganyaga pe ntabwo nabiteganyaga nubwo nari mbakunze nabakurikiraga gutyo rero mfite buriya nakoze umutima agasesekara ku munwa ukimara kuvuga ko ari ibyo binyamakuru byombi nkumva harimo impemburo nshimira Imana ko impemburo igikomeje guhembura abantu amen kandi biri mu mutima wanjye ni impamvu nyinshi n'undi wundi wakumva ishimwe ryanjye nawe yakundaga impemburo yego ashobora guhita byumva nshimira Imana ko impemburo igikomeje urugendo amen nyuma y'imiyaga myinshi nyuma y'ibintu byinshi ndashimira Imana ntabwo tugeze tubivugana nari nzi ko nje kuri kunda ubwenge cyane cyane ko impemburo sinari nkikuri kirana nyuma y'igihe cyahise ariko nshimiye Imana mutima wanjye uranezerewe amen na Imana igumugisha abakristo bakibabazwa n'ingoraneza bagenze babo muri iki gihe nibakeye kuko urukundo arabajya vanga ni ruki ariko sinjya mbyemera rugo rwarashize nda rukundo ruke rubaho n'urukundo mu ijambo rimwe yego rero iyo rwarangiye nta muntu n'umwe ubabazwa n'ingoraneza mugenzi we iyo umwe yishimye undi arababara iyo umwe ababaye undi nubwo niwo mwanya wabonye wo guseka Imana iguhe umugisha rero ko wababaranye n'akahise k'impemburo ukabunejejwe no kongera kuyibona iri mu murongo wo gukora Imana iguhe umugisha cyane hagati aho naranabisengeye kugira ngo njye twavuganye nkawe nk'umunyamakuru wakunda ubwenge yego ariko impamvu mvuga ko nabisengeye n'iyi iki gikwa bari binjiyemo yego nje nari nkirimo kiriya gikwa cyabaye kuri ya nubwo navuze ko mfite umugabo nuko atarapfa ariko ndi umudivorce uri umudivorce kugira ngo byumvikane neza kiriya gikwa rero naracyumvaga cyane nk'umuntu njyewe ntekereza byabaye nge ndi kuburana ndi hafi ari hafi kuyiduha umugabo yarandeze nyine hanyuma ndi gusenga Imana ngira ngo ntabwo nzayibona hikubisemo rero iyo hikubisemo cya mugenzi wanjye ndacyumva cyane kuko urumva byinjiyemo ari ikintu nzi bintu urumva nagisengeyemo numva uburibwe bwacyo kandi si ngombwa ngo usengere abantu bisohoke icya mbere ni imirimo izaduherekeza buriya ubonye umuntu atsitaye warigeze gutsitara wumva ububabare bwabyo cyane uranamubyutse ukamubyiringira nkatwe ababyeyi usanze umwana ari kurira ntumucaho uragenda ukamuhoza hari abo umubyeyi yafite mu mufuka akatavuga ati ngaha kirigenda nk'abanyeshuri bakunda kurwara genda bigurire bombo hanyuma ujye ubihorera ukabigisha iby'Imana ugacaho ukagenda ukumva umutima wawe ntugutuze ni muri ubwo buryo rero urumva ishimwe ryanjye mu byo kuri kuhanyura guhacaho birafatika urashimira Imana ibyuzi ahubwo se urumva ntabwo turi buharenge turi buharenge kuko mu dukomotoje kuri ku muyobozi w'impemburo Vitale ntinyurwa tubaye nk'ababica hejuru ariko birazwi cyane yego noneho reka tujye ku nkuru iri gutrendinga cyane muri iyi minsi irasa neza uraza kudufasha kuko ubwo bubabare wabusogongeyeho Pastor Mutesi reka tubonere no kumwihanganisha ari mu bihe bitoroshye nubwo babapagani bo mu rusengero bavuga ko nta bihe bibabaje arimo atagombye no kurira kuko rusagara atari umugabo we ari Bishop Rusagara Gisagara niwe vuye hanije ubundi yaravuze ngo yabwiye abantu ngo bariya abantu bose barimo bashyira Rusagara abagore bagashyira Mutesi y'imisaraba mubafate nk'abasazi yesu rero umaze iminsi nawe ubyumvaho yego nka nk'umuntu wanyuze muri divorce nakoze ikiganiro n'ubu ndagikora n'ubu nkomeza mbikora mbwira abantu ko kunaniranwa bishoboka rwose ntabwo ndajya mu murongo w'amadini ashyira abantu ku bandi mu ijosi kuri ya nkuniyo na misezerano leta irabyoroshya ikategeka ko mu gihe ubona byanze uzatana na mugenzi wawe ntabwo ndamenya impamvu amadini ashyira itegeko rimeze nk'umugore cyane ndumva hari ahantu hamwe undi munyamakuru yabimbajije mbivugaho bitewe n'uko yari abimbajije ariko abantu barimo
gutera amabuye mutesi nabita abashinyaguzi kabiri kuvuga ku muntu wapfuye nabyo ni ubushinyaguzi nyine birumvikana kuko hari amagambo bavuga kuri mutesi mbona bameze nk'aho uwo mukozi w'Imana wavuze ngo ni nk'ubutamutwe nanjye ntago natinya kubihamya kuko ntago nibaza kujya kuvuga inkuru y'umuntu tutararanye koko Pastor Mutesi aratwibwirira neza yuko ari umugabo we ibi bintu bavuga ngo none se ngo basezeranye ryari umuntu agiye kubabaza nubwo Esteri habayeho igihe cy'ibirori bigaragarira amaso ayariyo yose ariko Esteri ntago yagiye anyuze mu buryo bwari bwemewe nk'uko abayuda bari basanzwe bakora imihango yo kunywa nawe yari yagiyemo azi yuko agiye muri ibyo bintu bidasobanutse Imana nagira ngo mbabwire ko Imana ijya inyura mu isezerano icyo ni icya mbere kuko Imana ibaye kandi uru rusaku mutasi nakomere urusaku rwose rurimo ruravuga ubundi na Yesu baramunduru barayimuvugirije batangiye bayimuvugiriza bavuga ngo yakijije umuntu ku isabato urumva barayimuvugiriza bongera kuyimuvugiriza bavuga ngo nabambwe aho bari bashashe imyenda imyambaro bavuga ngo Hoziyana Hoziyana baravuga ngo nabambwe nabambwe ntabwo rero umugaragaruta shebuja aho banyuze bavuga ngo washimwe uje mu izina ry'Uwiteka niho banyuze bamuhagurukira ubwo rero Pastor Mutesi ntabwo aruta shebuja ariwe Kristo hanyuma kandi ndashaka kuvuga kuri aka kantu bavuga ngo ntabwo ari umugabo we babikurahe kugira ngo umuntu amenye ko ari umugabo w'umuntu kuba bagakwiyeho bwo kubihindurira inyito bakavuga ngo twe ntabyo twari twabonye n'amategeko ntabyo azi ariko ntibahinyure ibyo runaka bibwiriye kuko niwuzi ibyamubayeho sinzi ahantu umuntu ahera hakana ibyo nukabona nubwo twatubana mu nzu kivugiranye byonzi ntabwo igihe nabikoreye ntuzi igihe byabere igihe nsohoye amarangamutima yanjye y'ibyo narinzi ntabwo rero Pastor Mutesi ari umusazi ujya kwibeshyera ibitabaye kabone ko nubwo nk'uko babivuga baba batararyamanye ashobora kwiyumvamo ko ari umugabo bitewe n'uburyo yari amukingiye runini ahantu rero bahera bavuga ngo ntabwo ari umugabo wiwe ntabwo nzi ahariho mu by'ukuri sinzi uburyo nabivugaho yenda ntagize umuntu nkomeretsa ariko bakwiye kureba iyindi nyito babyita bakavuga ko Pastor Mutesi nk'umupasiteri yavuze ibintu yari yarahisha abantu ariko uburyo nawe ahubwo bagakwiye kuririraho nimba banamuhugura bakuririraho ngo bakaba ari byo bavuga ariko si byiza nuko bizana kuza kumusenyera ku mihanda kuko ibi bintu birimo abapasiteri birimo abahanzi birimo abantu bagiye abahanuzi birimo abantu bagiye batandukanye kandi njya nkunda kubwira abantu ngo iyo wambitse ubusa mugenzi wawe nawe uba ubwiyambitse nturutse kubivuga ndababwira ngo isi ntisakaye aho uri hose wanyagirwa ni ukuvuga ngo nimba mfashe mugenzi wanjye nkamwambura ubusa ku gasozi isi yose ikabibona ngewe si ubwo nsigaje kina kuko ababivuga ni abapasiteri ni abahanuzi harimo n'abaririmbyi rero uko byamera uko ariko kose hari umupasiteri dufite ku rusengero iwacu baje kumubaza inkuru za Gihozo mwese muramuzi hanyuma bageze ku rusengero byanteye gukunda pasiteri cyane bari muri pasiyo baramubaza ngo twari tuje gushaka amakuru ya Gihozo abanyamakuru nyine baza ku rusengero pasiteri yababwiye ijambo ryiza arabwira ati genda umubyeyi mfite abana benshi nenda mukambabwiye inkuru iziriza n'izitarizo yenda nemere ko navuga n'izirizo kuri Gihozo ntabwo mba nkiri umubyeyi we ubwo ndabangaragaje ubwe abwambure bwanjye kandi nge ndimva arabage ndimva ntabwo rero nta makuru ya mwabona yabi bivugwa ari ibyo nze nibyo ntazi ibyo nibyo umuryango ntabwo nabibabwira pasteur ndamukunda cyane cyo kintu cyaranyigishije iteka iyo nyumvise kuki nimba hari aba pasteur bazi gufubika abantu babo uyu muntu urimo wandagaza mugenzi we ni umukristo wo mu itorero ry'abangirikana kuko twese duturuka kuba prose
Yego. Nuvuga ngo ni umukristo w'abaporo, abari umwadeperi, abari uwo ari we wese ariko ni umuporo. Ni ukuvuga ngo ni gute umuntu ari umuporo akandagaza muporo mugenzi wiwe. Rero pastor Mutesi we yivugiye ko uyu muntu ari umugabo we. Ntaho duhera kuko ntituzi aho bahuriraga. Nta nubwo tuzi, ntituri no mu mutima wiwe ngo tumenye impamvu yatumye abyisohorera. Rero sinzi abantu bahera bavuga ngo ni ibinyoma ngo ibikingo arimo ngarashaka, ariwe n'abavuga ko ashaka ubutunzi gusahura. Ariko Pastor Mutesi ntabwo n'ubundi abayeho kuko yabeshye, hari ibyo yatubeshye kugira ngo abone uburyo abayeho. Pastor Mutesi ni umugore uvuga Imana, afite abantu benshi, afite na cano, ntabwo rero ngo afite n'amaboko abiri si ikimuga, ni nkaswe ko niyo yaba ari ikimuga mu ijuru hari Imana irengera abantu kuruta uko amaboko y'abantu yabarengera. Ntabwo ari icyo rero Pastor Mutesi yabikoreye, ni uko yaraguze umukunzi, kuko we niwe wiyizi, nta wundi muntu muzi. Bariya abantu bari kubivuga bivuze neza cyane ni abakozi b'Imana, ariko kandi nabo begeze bakunda, harimo n'abadivorce mu babivuga. Nta kindi kimenyetso begeze batanga cyangwa ngo bahabwe cy'uko bakunze abo bari kumwe. Nk'icyo Mutesi yari afite cyo kuba yarakunze nyine. Yarakunze, ubivuze neza, igipimo cy'urukundo yari yarakunze Rusagara cyangwa Rusagara yaramukunze nibo bari bakize. Ibi bintu se ntabwo biza kuba byagaragaramo inzika abantu baba bafitanye, zaba zizwi zaba zitazwi? Ibyo ntabwo twabimenya, bo ubwabo bakwiye kubimenya, cyangwa Pastor Mutesi Imana ikaba ikimwigisha umuntu, akaba agifite imiteto Imana ikaba yaramwigishije bwa mbere, ikamwigisha ubwa kabiri n'ubwa gatatu ntiyumve, akaba agifite umuteto Imana ikakomeza kumwigisha ku muntu kugira ngo abe umuntu ushyitse. Ndavuga kuri aka kantu ko gushaka ukongera ugashaka kandi abo umugabo mwashakanye akiriho. Njyewe urabona ko impeta ndacyayambaye. Njyewe ndi kubivuga uyu munsi ntabwo nashaka. Ariko iyo ni imyizerere yanjye. Hatagera uwumva ndi kuvuga ibi bintu yenda ngagire ngo ni ukundi, ku bintu mbyumva niko numva nkwiye kubivugaho nka mugenzi wanjye ufite igikomere gisanzwe cyanjye nkanjye. Noneho njyewe nkanjye njyewe sinashaka, kubera ko umugabo wanjye wabigeze no kubibaza aracyariho. Hanyuma kuba akiriho, Bibiliya kuba amategeko yaradutandukanyije, twe dusezerana tuvuga ko tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse, n'andi macaca atabirahiza. Ariko jye ndahira mu itorero ryacu namanitse akaboko gusa, ndarahira ndavuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse. Mvugamo ya magambo twese tuvugamo, twaba tubyaye twaba tutabyaye. Hanyuma mvugamo nyine mu makuba yose, nubanga ibi ngibi twahuye nabyo njye n'umugabo wanjye n'amakuba. Umugabo wanjye nubwo yagiye akajya kundega, nicyo gihe yari agezemo igihe kikujyana uko kihugezemo. Igihe cyamutwaye gutyo yibagirwa ko ari umupapa w'abana barindwi ajya kundega. Tunaburana rwose urukiko rwaduhaye divorce ku makosa ye, kuko ari nta kosa. Kaneye kuhatinda yenda abantu batagera ngo ni iki, ariko baduha divorce ku makosa y'umugabo. Ariko ibyabaye ibyo ari byo byose ni amakuba, kuko n'umugabo wanjye byamubaye hose namutera amabuye. Kuko umuntu cyambaye umwenda w'intambara ye kubirata nk'uwukuyemo atabarutse. Kuko umugabo wanjye nawe ibyamubayeho ntabwo yari ayobewe, umugabo wanjye ni pasiteri, ntabwo yari ayobewe. Yakomeje kuba we nubwo aracyariwe, ntabwo ayobewe uburyohe bibi muri Siyoni. Hanyuma ntabwo ayobewe uburyohe buba mu Mana, arabizi, ni umuvugabutumwa wagenze ibihugu hirya no hino, arabizi. Nimba rero arashwe, nta musirikare utaraswa ku rugamba. Nimba araswa akaba abaye gutya, ntabwo mpita mutesha agaciro ngo mvuge ngo ntakiri umugabo wanjye, niwe napfa nyine ubwo azaba yagiye. Kandi buriya hari ibintu abantu batamenya, kuba ibi ngibi biba bibayeho, umuntu wese byabaye hari umukozi w'Imana akwiye kumenya ko Satani ni maze iminsi nsoma igitabo cya Yobu, Yobu yasabwe kugeza no ku bagaragu atabyaye, ni ukugeza no ku mugore. Kubera ko iyo turimo turi imbere y'Imana, turimo twahandi turi gusenga tunezerewe, Imana iratwirata. Kwa kundi rero Imana itwirata, Satani agiraga mushiho agahita avuga ngo ni uko wamuhaye urugo rwiza, ni uko wamuhaye abana bamwumvira, ni uko wamuhaye ubutunzi, ni uko wamuhaye agira ibintu runaka ashobora kuvuga, bitewe n'uko ibyo byose tutabyinjiramo, ariko hari ibintu bitewe n'uwo agiye gusaba
uwariwe ashobora kugusaba akavuga ati nuko umuryango umwiyumvamo akatangira kugerageza ukiri n'umusore ukiri umukobwa ukiri iwanyu wagera mu rugo mwaba mwumvikanye n'uwo mwashakanye ati bampe mbakomanye rero niyo mpamvu ntashobora guhita mvuga ngo umugabo wanjye yakoze ibi ngibi kuko kubyara umwana wa mbere uwa kabiri uwa gatatu ntabwo yanyangaga uwa karindwi noneho sinabo bonyine dufite twapfushije abandi batatu tubyaye icumi ni ukuvuga ngo rero ntabwo yanyangaga ahubwo habayeho gusabwa kwa satani urugo rwacu rurasabwa nk'uko urw'undi n'undi byasabye ariko nimba ntibashije kubona imbaraga zo kubyihanganira ntabwo natera amabuye ababikoze cyangwa byananiye kwihanganira kuko aho kugira ngo ube mu kintu umeze nk'umuntu ugenda ushinyiriza ejo bizanakunanira ibikorwa n'isoni cyane wakwizerera mu kizagushobokera kugira ngo kibashe kugusindagiza kikugeze mu ijuru rero impamvu ndi kubivuga gutya ni uko ngifite imbaraga zo kwihanganira icyo gikwa ndimo rero Pastor Mutesi nihute ngera aho nashatse kuvuga Pastor Mutesi nimba adafite imbaraga zo kwihangana ko umugabo agenda ngo arera abana afite aguma aho ngaho ni ukuvuga ngo ntabwo imbaraga ziwe zishikira ko kuguma wenyine zirashikira ko agize umugabo yakora umurimo w'Imana ntawe atsitaza cyane cyane ko buriya aho kugira ngo muri ibi bintu urumva ko genda umudivorce yivuga y'umudivorce uhura n'ibintu byinshi sinzi nimba njye ibyo nabonye ari by'abandi babonye ariko urana byinshi ariko aho kugira ngo ubeho mu buzima umuntu abe yanakwikanga ibiki n'ibiki no pasiteri muri ubwo buzima ndumva kuvuga ngo yashatse arongeye yarashatse ni uburenganzira bwiwe bitewe n'intego afite mu kujya mu ijuru ubwo rero uwo ari we wese gushaka nimba kuko ubundi iyo gutya tuba twapfushije uruhagararo nta n'urupfu rurenze uruba rwatubayeho nasobanuriye abantu ko impamvu njye mbivuga gutyo nuko numva Imana ikimpaye ku mbaraga zo kugera gute byo kubihamya nkanambara n'impeta kugira ngo kuko iyo ndi mu nzira n'abari kundeba ntabwo ngaragaza ubukure bitewe rero n'ibintu byinshi umuntu ahura nabyo iyo umaze no gusenya bituma nihambiraho impeta yenda kugira ngo ka gaciro kanjye kagomeze kakuzure ariko umuntu wese ushobora kuba adafite imbaraga kuko hari uwo binanira ejo ugasanga asenye n'urugo rwa runaka ibyo rero ntabwo ari byo twashima ahubwo kuko nihuta ndase ku kantu bakunda kuvuga ngo ashatse bwa mbere ngashatse bwa kabiri ubundi munyarwanda yaravuze mu Rwanda nakuze nsanga bavuga ngo impfusha niyo murozi none se ubuntu umuntu wabyaye umwana agapfa agatwita n'uwatwisinda bose zigenda zivamo n'uwagiye apfusha ntakomeza agatwita none se uzi gukuramo inda ukuntu bivuna njyewe babimbaze kuko nakuyemo inda biravuna cyane ntabwo umuntu yakuramo inda rimwe ngakuremo inda kabiri uzi noneho gupfusha uzi amabere yacu ukuntu ahita abyimba uzi umugongo duhora turwaye none se ko uyu muntu akomeza akabyara none se Pastor Mutesi tuvuga ko kuba abagabo bagenda bamunanira nawe nubwo yenda atari kubyara apfusha ariko n'uyu mugabo wiwe ugiye nabwo yapfushije nimba rero yapfushije yenda hazagera igihe Imana imuhuze n'umuntu ushobora kumuhanagura amarira kandi rubavurwe rukuzura rero ntabwo abantu bakwiye kuvuga ngo gushaka ngo yongeye yashatse cyangwa ngo bamuhitiremo ibyo akwiye gukora numvise hari abavuga ngo ngewe ngo namugira inama yo kutongera gushaka ngo akicara agatuza ntago bazi Pastor Mutesi intego afite y'urugendo kuki bagiye kumuhitiramo uko agomba kugenda mu rugendo bagiye kumuhitiramo uko agomba kwitwara mu rugendo kandi buri wese niho hahandi usanga umuntu hari igihe ashaka gukora ibintu umukozi w'Imana hari igihe umuntu ashaka gukora ibintu abwiwe n'abandi n'inkora ibyo mbwiwe n'abandi bizananira nibutse n'abadukurikiye nugendera kuri kondisiyo z'abantu ubwo abo ntabwo banejejwe n'uko wabona utekanye uzayoba none se ni gute babwira Pastor Mutesi ngo nareke gushaka bazi igipimo cy'ukuntu akunze Imana cyangwa igipimo cy'uko yumva yayizera ameze ari ikihe hari umuntu ukubwira ati jyewe ndamutse mburaye ntabwo najya guterana undi akakubwira ati nimba mburaye nkigera mu masengesho ndagenda nicare nizirika akihangana akajyayo ariko undi akakubwira ati ntafite ikintu nsigira umwana ari n'umugabo umwana n'umugore njye ntabwo nava mu rugo abo bantu rero bose bagiye batandukanye ntabwo rero kandi ntibaterwa amabuye ntabwo rero Pastor Mutesi gushaka kongera gushaka none se nimba bose bamubereye ibirumbo abyihorere
Ntabwo yabireka. None se ubu ngubu tutuje mu gihe cyahise. Igihe cyahise cy'intambara. Abantu barapfushije barapfusha ariko uwo Imana yagiriye neza akabona umuntu umusindagiza yarongeye arabyara ako kana niko kagiye kumushajisha none se ubutuvuge ko Pastor Mutesa arimo arakora ibintu by'ubusazi ntabwo ari ubusazi none se bavuga gute ko kuba yarashatse rusagara kanavuga ko yamupfushije ko bari baratandukanye bavuga gute ko byibuze bane yaba watugaragarizaga ko Pastor Musase hari urugo rwa nuze yagiye makarusenya rwari rwubatse Ako byakumvikana ntawe yasenye umuntu yamukunze bari mu gikwa kimwe kandi iyo twadivorosheje yewe nubwo umugabo wanjye nkimubara ariko ntabwo mba nduwiwe kuko mba naramupfushije n'ubundi nta rupfu rurenze gutana ni n'urubunirwo ni n'urupfu rubini nka wa muntu w'umusazi gupfa umuntu uhagaze niba basazi bonda bagenda biyambura ku gasozi ubundi umuntu divorce abagereranywa nk'uko nguko kubera iki naba afite ibyo yiyambuye afite ibyo yiyambuye uzi kugira ngo umuntu atabana bangahe ubone yagiye ku bagore ubone yagize gute urumva abafite ibindi bintu nawe byamwambitse ubusa nuko batabireba ni ukuvuga ngo rero ntabwo rwose nta shyano ryabaye nta gikuba cyabaye kandi Pastor Mutesi yihangane mubwire kiye ari impamvu y'Imana kugira ngo akomeze yige umuntu kuko abatwiyoberanya aho babaye benshi umaze igihe kingana iki koze divorce n'umugabo n'umwaka ni n'amezi mu kwa mbere nibwo nujuje umwaka mu kwa mbere wujuje umwaka ariko twari tumaze imyaka nk'ibiri cyangwa itatu tutabana yego ubu hari akantu keza cyane nkubonyeho kuko mu kahahise k'abantu hari abapfuye kumwe yakuyemo imbeta arayijugunya niba ari kuyijugunya arayireka burya ahangaha icyo uri gukora ni ivuga butumwa ariko ririmo n'amakara kambivuga ntya abadukurikiye babyumve cyane ibingibi birimo message ikomeye no kuvuga ngo muri wowe uracyabwira Imana ngo gatanya yabayeho ntayisabye sicyo bivuze yagombaga kuza nka yemera ariko iyi mbeti iracyagaragaza ko ngenge mukunda sicyo bivuze Esther yego aye byiza bikubaka nabandi byaba ari umugisha cyane mumaze umwaka urenga wa gatoya mutandukanye uvuze mu ijambo rikomeye kandi nabwo rijimisha cyane rivuze ngo Pastor Mutesi nta cyaha harimo nta nikosa arimo kuko umuntu arabyara umwana agapfushije akongera akabyara umuntu ararambagizwa akabengweje akongera aka kanya Mutesi araterwa amabuye yo kutihangana ayandi ngo yo gusenya ingo andi mabuye ngo yo gusahura ingo ayandi mabuye ngo yo kwiririsha nta cyabaye ariko Yesu umwihanganisha hari undi wavuze ngo yagombye gusenga akayoboza Imana inzira ngo ntiyagombye kubura gushaka ariko ngo nabanze asenge wowe niko ubibona gusenga ni ngombwa n'ubundi turasenga ariko nkanjye gusa bavuga ko nasenye ko ngiye n'umugabo wanjye twashakanye tukira abana bato twese dushakira mu itorero rya ADEPR twaririmbanye muri korali y'abana ntabwo rero twashatse ngiye natangiye umurimo w'Imana nagize imyaka 12 ifite z'amana zose muzi ni ukuvuga ngo rero ntabwo ahubwo ibyaje mu bushake bw'Imana nibyo bigeragezwa cyane ntabwo abazubatse zose ari uko baturushije gusenga nta nubwo ari uko baturushije kwihangana no kwitwara neza ahubwo Imana yabonye ko niramuka ifasha uyu mugabo akagenda uyu mugore azaba nk'umusazi izina ry'Imana rikandagara hanyuma irareba kandi ibona niramuka uru rugi rusenye erega ubundi Imana yaravuze ngo ntabwo izaha ikigeragezo kidahuye no kwizera hari abo byabayeho yego atari abakiranutsi cyane ku buryo bashobora kubyihanganira ariko hari n'ababayeho barasenze ntako batagize kuko none se bahura bahera he bavuga ngo pastor nabanza ngasenge none se Pastor Mutesi nk'umuntu wasenye ugera ngapfa guterura aba yari uterura yajya gutega yajya gutega yego
yahajya gutega cyangwa ukajya mwumva no kubagabo babandi ukumva ngo pastor ni usenye ye bakazana batubwira ko runaka pastor Mutesi ari ubasenye pastor Mutesi ari ubasenye suko raba tabayasenze ahubwo kubera iki none se yo umwana wa mbere apfa abana bose 10 bagapfira umunsi umwe ntago yajya gatamba batambira ibitambo nimugoroba bavuga ati hari ku mashuri hari ibyo haba bakoze none se ntago yari yasenze mu buryo bukomeye none se umugore warinda ubwo amubwira ati tukiyo mana nubundi ntabwo uzi yuko ibyo bintu byose bimaze kubura ngo yafashe imyenda akayishishimura ngakambara ikigunira ngakikubita hasi akavuga ngo Uwiteka ni we ubimpaye ni naho ubijyanye izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro ni ukuvuga ngo Satani akomeza kubona afite guhamya amuteza umugore none se tuvuge ko pasiteri ari busenge ayahe masengesho noneho nimba ibyo byarabaye kubatubanjirije nimba ibyo byarabaye kubatubanjirije ibintu bikagenda kugeza ubwo Yobu agezeho yishimisha urujyo kuko ntago Yobu erega abantu bajye banamenya bazasoma igitabo cya Yobu bazasanga mu gice cya mbere Yobu yarasabwe mu gice cya kabiri arasabwa icyakora hari ahantu Yobu yavuze amagambo Uwiteka abona bakomeje kumubera indyarya kuko yarafite inshuti eshatu Elifazi na Birudadi na Safari nazo Elifazi Birudadi Safari Safari cyangwa Elifazi saniwe Safari na Zofari ni batatu we nari mbabaye Birudadi Safari na ako tuza kuza kumwibuka harimo nundi mutoya witwa Eliho Eliho niwe watanze ni inama nziza cyane aha noneho izi nshuti eshatu zose zari zije zigaragariza yuko basigaranye ariko Imana ireba mu mutima ibona karenjya haryo iteza yo yirango mbere n'abadukurikiye iteza yo kwitotomba kugira ngo Imana imwereke abo bantu bari abaribo buriya nyambwira abantu ndahunda kubwira abantu iyo ndi kumwe n'abantu keshi ndahunda kubabwira ngo ni ushaka kugera ngo rebe abantu mubana baribo uzigira umunyabibazo ugira umunyabibazo atari uko wabuza akazi ugira umunyabibazo atari uko wabuza hurara nushaka nawe no kureba n'abantu uko tuza hano uzase nkugaragaza kuri mu bibazo uzamenya abantu baza bakunza Imana n'abaza bari bafite ibintu bakurikiye hano iwanyu hanyuma Yesu aragenda atera umutima wa Yobu asa nkurekuyeho gato yakomeza kuwufata Yobu aritotomba aratangira avuma umunsi yavukiyeho awuvuma za nshuti zumva zumvise rero nibwo zirekuye ziravuga burya abantu ntibazavuga ngo kwitotomba kwacu na Yesu hari aho yageze n'iki gikombe kindenga hari abantu birenganya ngo bakoze ibyaha ngo twitotombye imbaraga Yesu atabonye akagera hakavuga iki gikombe kindenga uri kituma uvuga yuko nimba ibyakubaye wavugije induru na Yesu yarayivugije ahubwo kuyivuza kwa Yesu yahise avuga ngo bibukushe yariga yigaruye vuba byari bikwiye ko ntago warukwiye kwicira hiteka ubwigarure vuba umenya ko Kristo ari umutunzi w'imbabazi yo batuka umunsi yavukiyeho avuma ijoro yavukiyemo avuma ya nyina yaba ibintu byinshi arabivuga ariko ndashaka kugera ku hantu abangaba amaze kuvuga byose yiniguye bamwumvise imbaraga zibaho ziri bahita bamutangira ubwo batangiye bavuga ngo ariko noneho ni wowe byateye urihebye bikugezeho ni wowe byateye ibikindi baramubwira rero nta kindi kintu Imana ibishaka kugera ngo tugereho twebwe abakristo hari n'igihe Imana ibi kuko twe turanyurwa yego noneho Imana rero nubona Imana hari ibyo yagukupiye ntuzagire ngo ukabona Imana yabikupye ntabyo ubonye ni kugira ngo umenye inshuti mu bana naze zarizo kuko Yesu ntabibuze ntabwo abibuze kubera twe tunyurwa ntago bishoboka ko ushobora kuba wabwira umuntu ngo uje kuniha kuko wigishijwe kwihangana ariko Yesu adushakira ikintu gituma abantu badagumya kukumenyera ukabukenyeho gatoya bagatinda kuguhemba yenduka nasenya gutyo hakabaho n'ibyago ubundi isho tutazabonera mu byago nta nshuti biriwe ariko n'umuntu bitabayeho ngo abibura ko ufite na dukeye ntujye mujye mureka kwirarira nubona hari abantu bakwereka ko bagukunze uje unidendagiza wigire nk'umuntu nyine byashobeye unavuga ati reka mbuguze amafaranga naya ndamubwira ko ntakiyakeneye hari ibindi bibazo ariko bidendagiza ati wangurije amafaranga runa yenda wari uzi ko nayo afite umubwire ati wangurije amafaranga utayashaka
kugira ngo icyo urebe urukundo yagushakagaho nimba ari urushaka kugira ibyagukuraho. Kuko iyo umubwira ati wangurije amafaranga ashobora no kuyaguha, haje iminsi ukamubwira ati yewe ati ibyo nayashakiraga cyangwa nubwo bwacya ibyo nayashakiraga ntabwo bigikunze, ubwo nzakubwira ikindi gihe. Ariko ufite ibintu ushaka kumenya neza, uretse ko abantu b'Imana tutarinda tubishakisha izindi mbaraga, Imana idushakira ikintu gituma tubasobanukirwa neza. Rero na Pastor Mutesi nawe Imana yamushakiye ikintu gituma asobanukirwa umuntu uwo ari we. Pastor Mutesi Imana yamugaragarije gusobanukirwa abantu kabone nubwo atabisobanukirwa. Yego. Niko kuri ijana ku ijana, kuko ntabwo wanyura muri ya experience utari wamenya umuntu. Cyakora ntabwo baza bihindura mu buryo butandukanye. Ejo bundi Madame Théogène Nzahuki yagiyeyo agiye gufata Mutesi mu mugongo, agezeyo asanga bamuteguriye bamuteguriye surprise. Warabyumvise? Yego. Yaranezerewe aho yatanze ikana avuze ati nahise niyumvamo ko dada atapfuye, bakoze ibyo dada yagombye ko bakora, bavuga Théogène ko wakavuze iki aka kantu ka Pastor Mutesi se na Pastor na Madame wa Pastor Théogène kigishije ibintu byinshi, kuko ubundi mu bumuntu bigaragaza ko babimukoreye kugira ngo bongere bamwubake. Icyo rero natoyemo ni uko umuntu wese akwiye gusindagiza mugenzi, kuko byatumye umudamu wa pasiteri yongera kumva ko atapfushije. Natwe bijya bitubaho tukumva ntituri imfubyi bitewe n'ibintu runaka. Byangishije ibintu byinshi cyane. Araho noneho yagaragaye bamubaza ati wakuyemo impeta, niyo mpamvu wabonaga ingira nsa no focusinga cyane ku impeta yawe, nanumva binejeje. Ibyo niwe warabyumvise wakavuze iki? Aho ntabwo nigeze mpumva. Bibaye byarabaye ko ayikuramo byaba ari byiza cyangwa nabivuzeho mbere. Icya mbere umudamu wa Winzahuke nta kintu kimwe gihari kimuhambira gushaka. Okay. Arabyemerewe. Rero nimba igikomere kimaze gushira akaba amaze kwiyakira, kuyikuramo agategereza n'undi bibaye biriho akaba yanabitekereje nta kibazo. Cyane cyane ko n'abantu benshi batanazambara kandi bubatse ingo. Ababa barabivuzeho rero sinigeze icyo ngicyo nkibona. Ababa barabivuzeho sinzi icyo baba barabivugiye, ariko we aramutse ayikuyemo ntabwo ari uko yaba yibagiwe uwo bashakanye, ahubwo Imana yabimaze kumwomora ibikomere. Akagutse. Kimeze neza nk'umunyabwenge. Noneho hari ahantu yavuze avuga ati imyaka ishize ari 8 dadi agiye, kugeza ubwo yavuze ijambo rikomeye aravuga ati ibintu byose bavugaga cano zose nazirebagaho. Sabara mubaza ati wabonaga umutima? Ati narawubonaga, nta kundi nari kumenya abantu. None aka kantu ntigashobora kuba kagutera guhereza Pastor Mutesi ihumure kimwe n'abandi baba bahagaze muri situation zimeze nk'izawe. Kabonye niba byarabaye byigishije iki? Kigishije abantu bose baba baba mu ntambara ko nta gihe kidashira. Nta n'agahora gahanze. Nta mvura idahita. Murakoze cyane. Nta mvura idahita. Okay. Ubu inkuru za Mutesi na Rusagara ndetse na Théogène Nzahuki na Madame twatunyarukiyeho gatoya, ngira ngo icyo twifuzaga ko abantu bungukiramo baba bacyungutse. Kandi nawe ugize neza kuri izi nkuru, ukomeje abantu buriya nubwo uyivugira mu utabiremereje, ariko message abatanze iraremereye. Na badamu bakeya bashobora kuba bafite inshingano zo kuba bahedi inzu urugo rugizwe n'umuryango ungana n'uwo ufite, bashobora kuba bari poze ngo kumeze. Nabyo tubishimira Imana. Kandi nawe tugushimire imbere ya kamera. Ibingibi iyo tubikoze bituma ba bantu bari kwiyandarikaho kinafite abagabo, bituma
babona ko ari amabuye n'amakara bari kwikorera. Yes. Sibyo? Yego. Reka dusoze kuri izi nkuru utanga message kuri Pastor Mutesi utange message ku muryango kumugore wa Rusagara mukuru kugeza kose nizere ko nawe ibi byose arabikurikirana no kubana bo baye message noneho uhe message aba abakurikirana mu gankoranyambaga bumva ibi bintu uhe message abari gucana umuriro babaye base muhanuka mba nurangiza uhe message Madame Théogène Nzahuke kuko nawe yahagaze neza kigabo yego murakoze murakoze cyane ndahera kuri Pastor Mutesi ngira ngo namubwira ngo ibyo byose bibayeho nakomere abantu bamuta ariko Imana ntimuti yego yego abatubanjirije ngo bajyaga babatera amabuye bakararama Stefano ngo niko yabigenjeje ngo ararama reba mu ijoro avuga ngo ndatubabarire kuko batazi icyo bakora yego rero Pastor Mutesi nawe nabasabira umugisha kandi yongeremo imbaraga y'ubutwari tekereza ko intaga Imana iri kure yiwe twebwe abantu twabakureye mubona kureya ntago muzi cyakora harandi twajyaga dusengera umugabo agihari nyuma nza kuza kumva bambwira yuko tujye twajyaga tuhahurira ariko ntago turavugana amaso ku maso ntago murabonana gutya ntago turavugana amaso ku maso ni yewe no kumpemburo nge na natinyaga itangazamakuru buryo nabijemo nabwo nubundi buhamye hanyuma rero ndajya ku mudamu wa Rusagara mukuru mubwire ngo niyihangane dufite igikomere gikomeye kuko njya nibaza byarabaye mita mvugane nk'ubu ngewe umugabo wange sinjya muvuga mu izina ko ndamwubaha cyane ariko muri itiranwa izina rya kabiri izina rya giri Kristo muri itiranwa nayitwa baje na Manweli yego hanyuma nahise ntekereza bibaye kuri mugabo wanjye uzi kugira ngo ubure umuntu wawe ari muri ibi bintu gikomere gikomere umuntu adakira umuntu adakira ariko tutanirengagije ko hari uwundi wakumva ahubwo bimunejeje bitewe n'urukundo nanone akunda Imana n'abantu rero nagira ngo nihanganishe umuryango muri rusange bwo n'abana biwe yego uyu mudamu wa Rusagara mukuru n'abana numvise n'inkuru z'uko hari abafunze ariko nagira ngo mubwire ngo niyihangana komere nta kimana ikorera guhomba ntabwo yaruta Yobu ibibaye uyu nguyu yaragiye kandi nagira ngo mubwire ngo twese niho tujya yego nagira ngo nkubwire ngo nkuririmbire hamwe na Pastor Mutesi nk'umuryango nk'umunyamuryango wari winjiyemo n'abanyarwanda muri rusange nagira ngo mbaririmbire indirimbo agakora sikavuga ngo tuzabona batubanjirije iyo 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 tuzabareba tuzabona batubanjirije iyo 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 tuzabona abatubanjirije nawe nutagwisari Rusagara wawe uzamubona kandi hari ibintu byinshi mu marumbwi abanyarwanda badukurikiye n'abandi bantu bakunze bose bari mu bihe nk'ibi ngibi nagira ngo mbabwire ngo nta uzi igihe azapfira na Rusagara yamenye igihe azapfira ntabwo uyu munsi wa none hari ibyo aba yarakemuye ariko nta n'uwa ajya gupfa nta n'uwari uri kumwe nawe ntitwatinya kuvuga ko Uwiteka Imana yakoreye uyu munsi wa none tuzamureba tugeze mu ijuru kuko nta makuru yabyo dufite n'abahishurirwa ntabwo bari kumenya ngo se Rusanga bajye ku mavi basenge bamenye mu Rusagara yagize iherezo ryiza cyangwa se yagize iherezo ribi ntabwo izi saga zose rero zatwereka ko Rusagara yaba yaragize iherezo ribi gusa turebeye kubibaye twavuga yuko Rusagara atageze iherezo ribi kuko nta kintanduri vugira ubusa ku musozi ibingibi bigaragaza ko Satani yababajwe n'uko Rusagara amucitse ubugingo bwe atabufashe ndagira ngo rero mpumurize umugore wa Rusagara abana biwe babwire ngo Rusagara nimba Imana yaramwejeje agiye kugenda nimba yaramutunganyije mbere ntago mumbizi namubonaga muri Hoziyana n'uriya mugore we naje kuza kumubona ku mafoto mbona nari ntuye muzi kera hari bataragenda nuko kubera mu maso yanjye ahura habazamo abantu benshi guhita nibuka aho twahuriye byangora ariko nagira ngo mbabwire ngo ikigaragara cyo iyi nduru yose iragazagaza ko Satani afite ifuhe ry'uko Rusagara mucitse
Buriye. Yego. Aka kanya nawe usanga ko confirma ko rusagara yari umukristo. Nta nduri vugira ubusa ku musozi nta uyu ni umujinya wa Satani. Yego. Kuko abaye yagiye ibintu byavuga kuko ngo yabagize ariko ndahamya neza Imana ishimwe. Nanjye ntago isari rusagara nzamubona rusagara giye mu ijuru kuko ntagize induru zose zabomborekana gute rusagara atagiye mu ijuru. Babimenya nta wamenya koko nimba kubana na Mutesi ntekereza ko ababivuga biterwa nyine n'uburyo babyumva ntabwo twavuga ko ari ibyo ariko icyo nahamya cyo nuko Imana yarebye ibona ntago igihe kikiri imbere rusagara azagitambuka iramusarura kandi musarura atarwaye igihe kirekire ngo yanduranye ibyo nabyo bibahe ikimenyetso kigaragaza ko rusagara agiye mu ijuru kuko abakiranutsi dupfurwa abakiranutsi nta mukiranutsi akeshi niyo yabanje kurwara ukababara ariko Satani yagusabye irabanze ikakorohereza rero rusagara yarwaye umunsi umwe arwara umunsi umwe arafatwa ahita anapfa ni ukuvuga rero ngo ikimana yitaho n'ubugingo ntabwo yita kuri ibi byose tureba ikava y'uyu mubiri twambaye ntabwo ibyo ngibyo Imana ibireba icyo yitaho ni ubugingo naho kubana na Pastor Mutesi ntabwo nza babivuga bashaka kubivuga ku mpamvu zabyo ntabwo ntekereza ko ibyo byari kumurimbuza ahubwo Imana yarebye ibona imbere hari imbere rusagara nta mbaraga gifite zo kurenga imbere kandi imbere n'ubundi nibutse abadukurikiye message nabaha nuko nababwira ko imbere atari heza imbere harakomeye imbere harakomeye niyo mpamvu umuntu wese akwiye kugira agakiza kiwe gatandukanye nako umugabo bashakanye cyangwa umugore bashakanye cyangwa ka pastera kandi akagira agakiza gakunda Imana ku buryo nubwo yavuga ngo ngiye no gupfa akemera akabizira kuko basadurakana bameshake na babedenego bagize kwizera guhamya kw'iyi Imana ibasha kubatabara imbere y'abantu no kutabatabara ariko ahantu heza mu ijuru bajya bumva nubwo bari bataragerayo baravuga ngo Imana yacu ibasha cyane kudukiza itanura ryawe nyagasani ariko naho itadukiza ntidushobora kubarara kandi bari abantu bari inkundwakazi bagukunde ari kugira amakenga wibuke ko aho tujya haleluya ni heza kuruta abo ngabo bagukunze kandi nibutse n'umuntu wese uri mu ntambara mubwire ngo ibikurwanya ni biremwa ariko kurwanirira ni ubirema ni ukuvuga ngo rero ari ubirema ni wowe ufite ubushobozi Imana ihimbazwe rero nagira ngo nkubwire wowe Imana ishimwe nagira ngo nkubwire yuko nta mvura idahita igihe cyose urimo kizarangira nta gihe umubwiriza yaravuze ngo igihe nicyacyo gihe nyine habaho igihe nimba uri kurira hazabaho igihe cyo guseka mbese nta igihe nta gahora gahanze ndagukomeje ukomere igihe urimo cyose kizatambuka niyo cyaba ari igihe cyo gupfundikanya niyo cyaba ari igihe cyo kubibura burundu hari igihe kizageraho urigiye n'izibikazari amagi kandi nkwibutse yuko abantu bose batunze ntago babivukanye igihe nicyagera uzatunga kandi wansubiza ngo abagiye bose bagiye batunze nutanatunga Imana bizatunga abo wabyaye nimba utarabyara Imana izita ku bugingo izabiha famiye yawe wambaza ngo famire se ni iki Imana icyo yitaho ni ubugingo kuko yabonye ukwiye guhagarara muri icyo gikwa icyo kintu ni wowe yabonye yuko ukwiye kugeragezwa gutyo ni wowe wabonye ko ukwiye gutinda kubyara ni wowe yabonye ko ukwiye gutinda gushaka ni wowe yabonye yuko bakwanga umugabo akakwanga ukimukunze nanjye ubwo ninjye Imana yabibonye kuko biragaragara ko njye nkimukunze ko nambaye impeta Imana yabonye ko njye na bagenzi banjye bose byabayeho njyewe namwe Imana yabonye ko ari twebwe bibereye kandi rwose ndagira ngo nimba Imana yarabonye ko bitubereyeho duharanire kutamukoze isoni kuko niwe mugabo twasigaranye kuruta bariya bagiye ku ruhande baracyari ku ruhande ntabwo turi abapfusha kandi nta buvumira itararenga hanyuma naho ubutumwa kuri Pastor no ku mudamu w'inzahuke namubwira ngo aho Imana ibayigejeje mwubaka tubaye tuyishimiye hanyuma nkamubwira ngo Imana ntago iracyamukunda kandi Imana niyongera kumwubaka azaba yubakitse by'ukuri namubwira ngo azaba yubakitse kukuri impamvu bivuze gutyo nawe ntago turahura amaso ku maso
ariko muririmbye yaravuze ngo iyo ndebesheje kwizera nanjye rero iyo ndebeye mu mwuka afite ubwoba bw'ibihe afite ubwoba bwo gushaka afite ubwoba bw'iki ariko nagira ngo nkubwire ngo nubwo ufite ubwoba bungana gutyo ntabwo Imana ibyo uri mutekereza ntabwo ariko bizaba Imana izakubaka kandi uzaba wubakitse Amen. Ubona ma dame zahuki. Yego. Noneho hasigaye aba bantu twakwita ko bari gukora ibikorwa bisa n'iby'abatwitse. Iby'abatwitse. Nababwira ngo nabo barahamagawe. Nababwira ngo namwe mwarahamagawe. Icyakora Ebura ndiyo ribuze kwishima ko bahamagariye gutwika. Okay, nabyo niba nabyishimira nabyo nta kibazo. Kubera ko n'umuroza araroga agahamagarirwa iyo somye igitabo cy'itangiriro bice bitandatu uhasanga inkuru z'ukuntu Imana yabwiye Nowa ngo naza nafate inyamaswa ngo zizira n'izitazira avuga izizira ko ari zirindwi izitazira ebyiri ni ukuvuga ngo rero mu nkuge twahamagaye turi inyamaswa nyinshi harimo izizira harimo n'izitazira ahubwo dukwiye kwisobanukirwa nimba turi muzizira byadukundira tukazivamo izina zaza hamagariwe mu nkuge kandi dukwiye kwiga kubana n'inyamaswa zizira kuko nazo zarahamagawe ntago mvuga ko aba bantu bakwiye kwishimira yuko nabo bahamagawe kubera iki impamvu wowe nibaguterura bakakuvuga uzamenya kwihangana kwawe niba nakuvugera kuri shosho tuzamenya neza kwa kwihangana wajyaga wigisha abandi urumva batahamagawe bahamagawe ngo batubere iminzani icyakora nimba babona umuhamagaro wabo uzaba hejuru babikomeze ariko nimba babona bishobora kubarimbuza baje biyarure bingenge Imana kuko ntago imbaraga z'umubiri zabibakuramo hari ikintu umuntu adashobora kwikuramo bagira icyifuzo nababwira ko nigeze igihe kimwe kugira umujinya nkahora ntonoma igihe cyose nkahora ntonoma nabivugaho ibintu birebire nkahura ntonoma kubera igikomere nari mfite igihe cyose siniyakira nkahura ntonoma nakoze amasengesho njyewe y'iminsi irindwi njya gusaba Imana ngo impe imbaraga kuko naratontomaga icyo afite cyose nkaba nakigukubita ariko nagera mu materaniro umuhanuzi yavuga mu ndimi nanjye nkaba nazamutse nkaba ndazisobanuye kandi nasize yenda nshihuranye nta mico myiza mfite nuko nkahita nkumva nyuma nkaza kuva ariko se ni Imana inkoresha ni satani rero nsenga Imana iraza iranyuzura wa mushihura shira ubu sinzi ikintu wambwira kugira ngo ndakare kubera iki Imana yamaze mu ndirimbo zanjye nasaga nk'uwongeye kubabara umugabo ari kundega noneho twara divorushije ndumva hari twari turi hafi muri uko kwezi ahari muri uko kwezi turi defor muri uko kwezi aribwo twari budivoruse mo ndarwara ngera kure urumva harimo nibibazo nibiki byose ndapfa nyuma rero nibwo Imana yaje kuza kumbwira ngo ntabwo nari napfuye muzumva mu ndirimbo zanjye bazakurikira cano yanjye bazumvamo indirimbo ivuga ngo mperutse kubona ngiye iyo nayihimbye nzutse cano yitwa ngo iki yitwa Mukasoneye Esther okay hanyuma Imana iza kumbwira ngo burya nari nishe umuntu wari usanganywe shyiramo undi muntu mushyashya rero Imana icyo ubutumwa nari nshatse gutanga ni iki Imana ijya yica umuntu dusanganywe nimba usanganywe umuntu udakora ibyiza mu migani usomye mu migani hari amagambo atubwira ngo mwana wanjye abanyabyaha nibakoshya gukora ibyaha ntukemere banza urebe neza nari mvuze natangiye mvuga ngo nabo barahamagawe ariko reba neza uyu muhamagaro none se wibuka umunsi umwe ngo abahanuzi 77 ngo bahuje ikinyoma havamo umuhanuzi umwe bari buvuga ukuri kandi bose bahagurukira kumurwanya ntabwo rero none se utekereza umwuka w'umushukanyi ngo wari wavuye ku Mana rero nagira ngo mbahe ubu butumwa mbabwira ngo ibi bintu kuguhamagarwa kwabo kugira ngo bapima bera nimba babona bizabageza mu ijuru babikomeze ariko nimba babona bitazabageza mu ijuru babyihore uretse no kugera mu ijuru turi no mu isi hari ikintu Imana iha amahoro abantu bayikorera adatewe n'ibijumba adatewe n'akazi keza adatewe n'amashuri hari amahoro nimba ibi bintu iyisaga ishobora gutuma urara udasinziriye
igatuma utakaza ibyiringiro akanguka kumva kavuga ibintu gusa warya ari ukuvuza abantu ugakora ibintu ari ukugeze gutya ureba iki gufitiye umumaro uba ari icyo uhitamo kandi ugikorana umwete njya mbwira abantu iyo ndi kumwe n'abubatsi ngo cyangwa ndi kuganira n'abadamu nagiye mu badamu nyine nakantu nda gukoresha ntajya mva imbere y'abadamu ntababwiye ndababwira ngo umuntu wese mu rwe ruhande uzihangane we guhemuka wemere uhemukirwe yego kuko inyungu ya mbere dukura muko twemeye tugahemukirwa Bibiliya yaravuze ngo gusubizanya ineza bihosha uburakari hari n'igihe ineza usubije ubwa burakari budahoka bitewe n'igihe n'ibyo Satani yakugambiriyeho wowe kuko yaba byagendaga cya gihe Satani yasabaga Yozefu akamusaba ngo aryamane na muka Potifari kugeza ubwo umugore ageze mu cyumba akamwifatira ku ngufu Yozefu akamusigira umwitero Imana yari kureba ukuri kwa Yozefu ntajye mu nzu y'imbohe ariko iki Imana yamushakagaho cyagombaga kwinjira mu nzu y'imbohe kuko bari abantu bari kubasobanurira inzozi ntabwo rero ikintu cyakubayeho nubwo cyaba gusenya nubwo cyaba igihombo gifite inyungu ku Mana ni ukuvuga ngo rero ndambwira abantu ngo nubwo ibyo waba warakorewe ineza wakoze itagaragara n'ukibirimo none ineza wakoze itagaragara ariko cya mbere iyo urugamba rurimo rurarangira uracya umutima wawe uracya ukumva urishimye kabone nubwo wakwangwa n'abantu ariko umutima wawe uracya ukumva uranezerewe rero nagira ngo mbwire abantu badukurikiye mbabwire ngo ntimukemere guhemukirwa nimba bakuvuze ceceka wibavuga kubera iki we ntago ufite ikintu cyo kuvuga nimba iyi Imana uvuga koko warayumvishije n'imirimo yayo ukayibona ukabuzi ko Imana irenganura abarengana bihorere bivugire niyaza kwicara izicaza kuri kamera nabo utaruzi hanyuma ikuvuganire na ishobora no kukuvuganira atari no kuri kamera ikakuvuganira mu itorero muri korari hakaza umuntu bakakwiye kubabwirira amakuru yanyu muri korari ariko Imana igahita ibivugira mu iteraniro bitewe n'abantu bakuvuze ubwishi bw'abantu bari buboneke mu iteraniro ntize kubivugira muri korari bitewe n'uko abakuvuze baguteje n'ayandi makorari rero Imana ntabwira ibujya kubivugira muri korari ni urugero ndirimba muri korari urukundo ntabwira ibuze mu rukundo kuba ariho ibivugira nijya kuntabara kuko ahantu ubundi Imana bamanika amatangazo ireba aho banyuze bamanika amatangazo rero ni ukuvuga ngo kubera ko ibi bintu nta ruhare warugize ni naho Kristo anyura guhamiririza uyu ni umwana wanjye iyo Imana igiye kumwibuka yabwiye ba bantu batatu irababwira ngo nimujyane imfukire munshirire umugaragu wanjye Yobu kuko ari we nemera bamushyira amaturo atari pasiteri rero Imana izatwirata na n'uyu munsi ushobora gutungwa n'imirimo y'Imana ukarya n'icyacu mutari pasiteri ubwo abantu bambwira ngo iyo ukiriye ngo ubukoze icyaha ariko mujye muceceka none se Yobu ko yakiriye buraya yakoze icyaha bibi yarategetse igikoresha itegeko kavuga ati umwana wanjye ndamuhanagura imfukire na amande Imana yari ibaciye ego ibaca amande ni ukuvuga ngo rero niza kukuvugiriza abaca n'amande bo barimo barakuvuga ari utuntu bapfundikanya niyo mpamvu kandi nibutse n'abavuga nibutse n'abateza intambara muzahura mu buzima budafite amahoro buzima budasobanutse ariko wowe wahemukiwe umutima wawe uzagera igihe buke nabwira abantu nk'ubu urumva agenda ababwiye uwo ndiwe ho gatoya hari ibintu byinshi nagiye mpura nabyo nkabona birampemukiye nkarwaniriza kugira ngo bibe neza umutima wanyu uranezerewe sinzi uburyo nabivuga rero ntago umuntu ntago ndi kubabwira ibintu ntanyuzemo nimba uri guhangana nimba mu rugo bikomeye nimba mu muryango sinzi nimba ari mu kazi ihangane nimba wajya gukora n'ibintu ukagenda kubateranya wikwisobanura wigira ibindi bintu garukiraho ngaho ugerageze gukora ibyiza kuko ibyiza ntago bihera iyo usomye Abaroma ibice byaho bibiri hari amagambo avuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza mukozi w'Imana Manweri badacogora iravuga ngo izabitura ubugingo uhoraho Imana ishimwe
Imana ishimwe nyuzwe nuko hari inyiturano y'abantu bagambiriye gukora ibyiza badacogora. Kandi ntuzabone n'umuntu akurwanya ziko ukunda gufasha cyane. Hari n'igihuzaho umuntu agenda avuga ati nuko n'umurengo wari wamwisha uzagerageze kongera kumuha uhe n'abandi kugira ngo konte yawe itazigera iburaho ikizakugoboka mu minsi yo kugotwa cyangwa mu minsi y'amakuba, kuko Satani aragupima akareba aho ufitiye umugisha. Imana ishimwe we. Kabone nubwo abantu bakuvuga ko udafite ubwenge, wowe urabizi n'uzunguza ubwenge, uzumva uri kumwe na Yesu. Yesu nakubwira kuri injiji uzamubwira ati wowe niwe utanga ubwenge, rero nk'ubwenge ariko ukoreshwe icyo wahamagariwe. Nimva ari ibyo bintu nagira ngo mbabwire mwese hamwe, ndabakunda kandi mukomere. Buri wese akomeze ikintu yumva kimuhesha amahoro akiri mu isi kandi kikazamuhesha ingororano. Urakoze cyane kandi utanze inama nk'umukozi w'Imana, utanze inama nk'umuntu mukuru, utanze inama nk'umuntu ujya mu ijuru. Murakoze cyane.